Mupapa ntiyakagombye gukora kiriya kivideo cyose, yari kuvuga gusa: "Ndashima Sine, ndashima Congress, ndashima nimba simbakunda kuko aribo bampuje n'uriya Sine," akarekeraho. Iyo umuntu agiye kwisobanura cyane, avuga ibintu agaruka buri munsi, hano mpora mbibabwira. Ariko Iyo umuntu se umva ubwe Mishu, baburetse nkubaza ikibazo, ko amafaranga ari Sine wayatanze, ubundi ko ari Sine wayatanze, Ikibazo cyari kiri n'uriya he? Mama Kibere, ikibazo cyari Urumva? kiri hehe? Ubundi kuba nakuzana hano nk'uku nguku uje bakagufasha, mba ngomba kukubwira ngo mva ngo genda ukore, ngo nuze ngo uvuge ngo baramfashije. Ruriya rushaka kwamamara, kandi ikintu yamamayeho turakizi. Wamamaye ku biboro wirongoza biriya bintu ucuruza, wamamara ku kuntu bakugurishe, umva, nicyo kintu tukuziho rwose. Ntuzagende ngo wicare hariya ngo uvuge ngo ndi umugore, ngo ugize iki, uri kimara pe, kugeza aho uza n'umuntu warangiza ukamucunaguriza kuri pano yawe ngo ni uko bamufashije. Ubu se ko twari dutangiye kuvuga, mvuga ni nzemera nikorere n'imizigo, ariko nkore, siko nawe wari uri Sibyo? kuvuga. Nari ndi kukubwira. Tahise Njyewe adutubura. nzakora. Arateke abonye nta muntu uri kumuvugira, amaherezo ari umuntu hari umuntu n'ubundi uri bumubwize ukuri, aravuga ati: "Mva reka mbatibure." None njyewe hari ikintu njya nibaza: mwamutibura abantu ari mwe mwabinginze ngo bazamuke, mumbona muri comment zanyu ngo "Gashumba muzamure, Gashumba muzamure, Gashumba," wamara kuhagera kumva abantu bari kukubwiza ukuri ngo bakumanure. Uri ikimara pe. Yewe, ziriya nda wakuragamo banza zaravanagamo n'ubwonko bwawe, bagukuriragamo nako nawe wabaga uri aho ngaho ngo wanyweye inzoga za makeya, ngo barangiza ngo bakakurongorera ubuntu ukabugiza ihahamo. Ubundi se aba bantu bari kuvuga ngo twajyaga kuvugira uriya mugabo, uriya mugabo we yagiye gukora ruriya ruvideo rw'iki? Iyo avuga gusa "Ndabashimiye ko mwamfashije," akaba amashoninga. None ibaze yuko Nirirwa avuga njyewe biriya nari bintu nzi byose. yuko erega ibyo bintu nahaciye nimugoroba bari kubivuga, njye nkajyana iburage nanjye Njye nimugoroba nkamuvugiraho. ntabwo Ariko nari se mpari. Ntabwo ntiwagira nari ubundi mpari. ukayikora ngo Congress akunda gushimagizwa, kandi rwose mva ni mubi pe, ni mubi mu mutima, ni mubi inyuma, ahantu hose nta n'uruhengekerezo uba ufite. Nta muntu wagufata ku kabuno, nta wafata ku mutwe, ahantu hose uri kibi, n'umutima wawe ni mubi. Ubigenda ubishyire mu mutwe wawe, noneho uborogere rimwe bavuga ngo "Agashumba ngo nsigaye mukunda," ngo yaramvugiye. Njye ntawe nshobora kureba ko ubabaye. Buriya umuntu ubabaye, Mishu, ntabwo ushobora kumusanga ari kurira ngo umwongere ibimubabaza, kuko nanjye buriya cyagiye bavuga ukuntu ngo yagurishijwe Nairobi, nawe mfite ibindi bintu byo kumubaza kandi byakamusesereje. Ariko umuntu usanze ari kurira, ntabwo ari ngombwa ngo umusesereze. Urabanza ukumva, wakumva ari nk'ahantu uri bumukore ngo umuhoze, ukamuhoza. None rwo ruragiye rwicara hariya, wabonaga ukuntu kariya kagabo karebaga nk'umuntu wariye uturyo tw'umwana sha, Mishu. Nge ahubwo reka nze muheshe uriya mugabo azi hano. Ni ukuri None uriya mugabo uriya uriya nawe arashika kunzana ngo kuki ngo tutamuvugiraga. None se ko twe turi no kwivugira ibyacu akadutibura, babona ko gutibura umuntu ariyo solution? Abumva ariyo solution. Umva, hano tugira ahantu twisanzurira, hano tukavuga uko tubyumva, umuntu yaba ari Ngaho nafunze comment, ngiyeho ndabavugiye, comment barazifunguye, ariko mwese murahindukiye hariya muravuga ngo ngende mubi. Umva wowe Nkotanyi, nawe mbanze nkwiyamye, warutumbanywe, ndakwiyamye. Jya umenyera bene wanyu, nge ntukaze umenyera, urukumva? Wowe Nkotanyi, me and only, nimba ari me and only, ndakwiyamye. Ntukavuge ngo ngiye ngo ndateranya. Nteranyije iki? Ibyabo uko byatangiye, sinjya njya ku mapano y'abasenga. Uko byatangiye basengerana bajya guhana amafaranga, sinari mpari. Nzamutse ngiye kubabwira ikintu kimwe, urumva? Nzamutse ngiye kubabwira ikintu kimwe: ni umuntu iyo yisobanuye cyane arisobanya. Uriya mugabo yakoze uru audio, niba ari n'uru audio, niba ari n'uru video runini, urumva n'ibyo yatangiriyeho ntabizi. Oya, uriya mugabo umuntu ukennye erega aba ameze nk'umurwayi. Kandi nanone iriya video Twese nimba ari nabo twabinyuze. bayimwisabiye kuyikora, urumva ntabwo byari ngombwa. Nijoro Yayikora yamubwiye we ubwe ngo ugende ashizeho ukore umutima we. Videwo ubukene Mumbwire, ubukene njye buragatsindwa ntabwo butuma babafungiraga comment nkababwira nti mubafungurire bakomeze bakomantinge. Ninigeze mfata uruhe ruhande, ko ahubwo akenshi ni myutingaga nkumva ibyo bari kuvuga, kuko ngewe bajya no kumufasha sinari mpari, bamwohereza ibyo 950,000 sinari mpari. Uyu muntu uri kuvuga ngo nari ndi kumushungera, ngo none nje njyewe ndabanza nkareba aho ubwenge bwawe bukeya buri, nkajya nongeramo utundi tuntu dukeya, nkavuga tumva Ubu se wenda mwese ko ibi ngibi mwari ntabwo ari byo. muhari, mwese ko mwari muhari ejo bundi bari kumbaga, hari n'umwe wazamutse ngo aze kumvugira. Umva. Ninde wari Ndabiyamye. uri kukubaga se? Erewe, nzazikubwira neza. Ndabiyamye, njye nta ruhande nafashe. Gayusi, umva, nawe umbabarire cyane. Bajya gufasha uriya mugabo sinari Umva. mpari. Wowe. Ni ukuri Umva kw'Imana, nyine, bajya reka gufasha uriya nkubwire. mugabo sinari mpari. Bamuhereza Umva ikintu 950 Nisho nakubwiye sinari gute? mpari. Nisho Ariko nakubwiye nanjye gute njye? navuze ngo umuntu iyo yisobanuye cyane arisobanya. N'iryo Yes, jambo icyo navuze ndacyemera, ndimyutinga. ndacyemera. Hari ibindi nigeze Ndacyemera. mvuga ngo nshigikiye Congress? Ariko ikintu navugaga, muramutinya, ntabwo mumubwiza ukuri. Mutinyira iki? Why? Se reka nkubwire nani, Ubwo wowe zimo uzabona umuntu asaze nawe usare. Oya, mba nkubwiye Gayu, ntabwo ari ukumutinya, ahubwo iyo uri iwawe umuntu urabanza ugatega amatwi ibintu ari kuvuga. Rimwe na rimwe hari n'igihe ugira ngo ari Kuko kubyumva. njye Icyo kintu sinari nicyo Ugira ngo ari kintu niyo biba. Icyo kintu rero nicyo kintu cyananiye, mpita Urumva, mbivugiramo iyo ako video kanya. rero, Ruriya rero mugore nimugoroba rero, sinari mbizi ko reka yamutegetse barucuru umva kuyikora. Ahubwo barucuruje gakeya, noneho rwarahamutse, rwabuze n'aho rwigurishiriza. Barucuruje gakeya, niyo barunya no mu kanwa, aho byandi rwavugaga ngo banshyize ikimyira mu kanwa, niyo barunya no mu kanwa. Umuntu waciye mu bibazo, mu bukene, aragenda akaza agacunaguza umukene aho ngaho kuri pano ze. Nta 100 yatanzeho, byongereho igiceri cy'10, ifaranga rimwe ry'10. None ikintu gisekeje, Gashu, umuntu wazanye bara iriya famille kuri hano kuri TikTok ni Gayusi. Urumva iriya famille, noneho reba bwa mbere tujya kuyisabira ubufasha, twayisabiye ubufasha kwa Godfather, bivaho, Didimani ayishyiraho nayo arayifasha, batangira gukora amandazi. Ariko ibyo byose nta muntu uba ukeneye ngo shout out, ngo baze ngo turamamazwa mu biki, ngo turamamazwa mu biki, ngo nkorera amavideo ba What the fuck? Kandi bariya bana niyo bakoze live yabo, Gashu, iraryoha. Live yabo iba ifite abantu nka Tesi. Yaramushimiye. Njye ni ubwa mbere nari mbabonye, ni ubwa mbere Bariya nari bana Nanjye iyo ntabwo nari bakoze mbazi. live yabo, Gashu, umva, ntabwo nari mbazi. bafunguye aka Nanjye kanya ntabwo nari live mbabonye. yabo. Ni ubwa mbere ahubwo nanamubonye. Dore Gayusi niyo twari turi kuganira kuri Urumva. phone, ndi kumubaza abo bana si ubundi ni abahehe, ni abana, ni famille, ngo ni famille y'umugore n'umugabo. Dore Ariko uriya mwana. umva nkubwire, baburetse nkubwire Gayo, we yashimiye bangahe? Ko njyewe amakuru mfite, uriya mugore ngo ni Olivia yirirwa avuga ngo yaramucuruje, amakuru mfite ni uko Olivia yamufashije akamugeza mu rugo, ahubwo Congress akajya ashaka gutwara umugabo we. Uri kubyumva? Buriya story ngewe nagiye kuyineka nyuma, ntabwo nkunda kujya kuvuga ibintu ngo mbanze mvuge ibintu ntazi. Aragenda yamujyana mu rugo, uriya Congress murabibona ukuntu ameze n'ubu ngubu, akajya ashaka kwipendekezwa ngo amutware umugabo we. Olivia aramureba, arabanza aramwirukana, ariko ngo yamuhaga imyenda ye, yabaga iwe, yagiraga ibiki byose. Umuntu wafashijwe nawe araza hano agacunaguza. Noneho icyo amwituye ni ukuza hano wi Abantu ba hano hasi, hari uwanditse nka Shuma ngo no dukore ubukwe niba ukunda Imana cyangwa niyahure. Ni wa wundi washakaga inama zanyu, Mishu. Urumva, umva, ni ukuri ko Imana, uriya mugore arakabya. None urafata abakene ukaza kubacunagurizwa kuri biriya bintu, noneho rwangiza rukaboroga ngo inzara yateye iwanjye. Imana ntabwo ibikunda. Hari igihe ucunaguza umukene, buriya tuzikoreshwa ibyaha byose. Reka Mishu, mwebwe hari ikintu mutazi. Gashumba, Mama ririya Mirusi ni yamuguze ishyari. umufuka w'umuceri mu gitondo, ntiyari agiye Ishyari. kumubaga. Yashakaga Ni kumuhereza ishyari. ku Mana, aho mafaranga. kugira ngo nzasabe Reba gato nzikorere kugira ngo imifuka ubyemere y'amatisi, ukuntu dore bagahita bantibura nari nkoze. Dore ikosa ry'uriya muntu. Njye buriya hari ukuntu muzi neza cyane, buriya Noneho yararebye. baburetse baburetse Gayo, noneho hari ntuze ukuntu ngo nuze Congress agira ishyari. Hari umuntu twaganiye wundi wabaga uba Nairobi, wari ubazi ariko wowe udashaka kuza, aravuga ati rero uriya mugore abafitiye ishyari kubera ko abantu bose bakoranye uburaya nawe muri Nairobi, abenshi bashatse abagabo, abenshi baratuye, abenshi bameze neza, ahubwo bafite trauma y'uko n'uwamubyaje ntabwo amuzi, kuko uriya mwana amushyira ngo ku bagabo batandukanye. Iryo rero n'ubundi ngo agahora yicaye yumva atari comfortable, ngo yareba uyu nguyu yageze kuri ibi, ishyari rikazamuka, yagera kuri uyu ngo yageze kuri. None dore afite ishyari n'800,000, 900,000 bahaye umuntu atigeze anatangamo n'igiceri, atigeze atangamo n'igiceri cy'10. Nibwo ubu ngubu ndi kureba ko njyewe buriya namurebaga ari kurira ngo barangurishije ibyo gashungo barangurishije, ngo sibyo. Noneho nkashaka kumubaza se bakugurisha nari ndi kumwe nawe, kandi niwe wafataga iya mbere hano atwita indaya, ngo ya ngo wowe ngurisha ngurishe ngo inuze ibintu. Narabibwiye na mbere hose ngo umuntu waciye mu bintu akabona undi muntu ameze neza aba yumva ko nawe ari indaya. Na ngumva ngo ni wowe ndaya. Kumbe nyuma nibwo nagiye kubona mbona ari kuboroga ngo baramucuruje, ngo yikinishaga ngo hagati y'abagabo ngo 50 mu kabari. Ngo Olivia se yaragushukaga? Olivia Ariko icyo yagushukaga? gihe azavuga ko ari umwuka ngo Akimu yaboherereje. Ngo yabyaranye n'umupfumu, ngo yarangiza akajya kwikinisha, yarangiza akajya kure. Myaka yose se Hakimu yari yaraje mu myandiko ya Nicyo kintu uhita wibaza. Iyo myaka yose se uriya nawe ajya kubyara Wenda n'abagabo Pastor Kim, batanu, wenda Hakimu Pastor yari Kim ari mu nawe buzima bwawe. Wenda Pastor Kim afite Nawe umwuka si wo shyashya, kwikinisha nawe ku afite giti. ibye, ariko Sibyo? rero Akimu Na Konguresi afite ibye. Reba, ariko reba ahantu umujinya uba umwishe, igifu kikarinda kimubyoroga ku giti cye hejuru yo kwirakaza, ikintu kikagutumbamo by'ubugome. Ishyari niko rimera rero. Ishyari. Riragutumbagiza amajigo, rikayabyimbya, umva akagenda akamera nkaho ari Atumanuye ari uko twari turi kuvuga ko buri uwo wari uri kuvuga ngo Impamvu nzemera atumanuye ni uko nkore. nyine yumvaga dutangiye kumubwiza ukuri. Nawe ndi kumubwira nti rero umva nkubwire ko umva, yumva nyine ntabwo turi kumushyigikira. Akunda rero ngo abantu bagende bamwoze mu nnyo. Yumva n'abatari wowe, njye sinjya mboza mu nnyo. Njye buriya Ahubwo kiriya uriya Olivia yakunyayemo gakeya, iyo anakunnyamo ubu ngubu tukaba urunwa rwawe rukaba rufunze, uvuga ngo baneye mu kanwa, kuko urukororwa rwo wararurutse. Ubu rero wamaze kumenya icyo azira. Yazize isarabwayi igihe yamukubise mu mutwe, arongera azira iki? Azira urwo rukororwa, ibyo bikororwa bahoraga bamunnya mu kanwa, bamunyara mu kanwa buri gitondo. Aho Ni ngo bashime, na bashime, Rapowete akaza bashime. Kuvugira ku Bagushime se bandi wowe bana uri kwe. iki wa mbwakazi? Nta Baragushima n'icumi se? ryawe ririmo, igiceri Nta cy'icumi, nubwo ari igikoroto. ngombwa erega kubwira umuntu ngo Oya, hari nkorera abantu ngo hano baba tugende. batabizi. Baburetse nkubwire nk'uku nguku, wenda n'urugero ko Dufasha ntanga urugero kuri bakeya. Mishu, nk'uku nazana Mishu nkamubwira ngo icara aho ngaho, mwarangiza nkagutabariza, nkakubwira ati mumushyireho ibiceri bingahe, mumushyireho ibiceri bingahe. Noneho hakaza umuntu akabagize iki, akabamuhaye 800,000, undi nawe akavuga ati nkongereho iry'itanu. Ubwo rero akaba aravuze ngo umva, ngo ugende, ngo wicare, ngo ufate videwo, ngo uyikore, ngo uvuge ngo ndashimira Konguresi, ngo umva, ngo ndashimira, ngo ukore video nyine, akamuhereza amahane, ngo kuki uri ndashima. Umugabo yajya kwisobanura ngo ziba nyine akagabo k'agakene pe, bigaragara ko kanisonzeye. Bariya Wasanga bandi iyo katananiwe. bakoze live Ngo ziba. yabo gashu Noneho 200 uriya bagira abantu. Sine, urumva Sine akamubwira ati bihorere pe, kuko Sine niwe wayatanze. Sine aramubwira ati ahubwo yaguze ikibanza, yahise agenda aguramo ikibanza, ahubwo ngewe mfite gahunda yo kugira iki, yo kumwubakira, bari Noneho yamubwiye kumubumbira yuko amatafari. azafashanya Noneho n'umugabo we. Abashiriye rimwe ngo ziba, ngo tetwa. Hai, bwakazi. Njye ni nanjye ubwiye, ni Uba nanjye wumva ubwiye. utambaye umubiri buriya Ni rureba nanjye ubabwira ati rubyimbye kuriya, musibe vuba rubyimbye vuba iyo nk'urugurube video. rwagize ikirukuma. Urabyimbye nk'urugurube bateye inuze, bateye imiti y'imitezo, rwarangiza rukicara hariya ngo rukumva ngo rurakomeye, ngo Kungiriye kuko ngo mu kubera gitotsi. agapano ngo wicayeho, aka gapano wicayeho kajeho abantu magana angahe, kakagenda kakakugira inzanga, kakakugira igicucu cyo kutamenya umukene ko nawe agomba kubahwa. Ubizi neza ibintu waciyemo, ko waciye mu buraya, bakugurisha, bagufasha, bagira iki, ugenda uba ku bwahange, ugenda ubona bucya bucya bucya, warangiza ukaza gusuzugura umuntu kuri pano yawe, abantu magana angahe bose bahateraniye, warangiza muri comment bakubwira ugahita ukurozinga Agahita azifunga. Ama comment. Ubu se comment nabavuga inshuro zingahe? Si bari no bari hasi ntibamvugire, nabavuga inshuro zirenze enye babamyutinga. Ni urucucu pe. Kongeresi ni ikimara, ni igicucu. Umuntu wese uzi ubwenge, uzi ubuzima, yirinda kunnya ku mukene. Umuntu we niba uzi ubuzima bwaragukanze, wirinda kunnya ku mukene, ugira ubwoba ukavuga uti se ngewe kuba narageze ahangaha ni ukubera iki? Ni Imana. Warangiza ugatinya n'iyo Mana. Ariko uraza wowe ukajya gushyira uzi ko uriya mugabo yarebaga nk'umuntu wibye uturyo tw'abana, ari gukanura, ari guhumbaguzwa, akanura, akanura, akanura nk'akavunja kari mu mwate. Hariya wanatitirerega hariya Yigo yari ari ugatitira. gukanura, byajya kumubwira ngo ziba, ngo ziba. Kandi uriya mugabo rwose urabona ko nawe yarahombanye, arikeneye, yifitiye inzara pe. Urundi narwo ruri kuza rumugigana, rumugwa hejuru. Biriya bintu ntabwo ari byo rwose. Buriya azi ko ariwe wa mbere ngo wize kumufasha. Amufashije iki se? Pano yamuhaye we nayigira? Pano y'uriya Njyewe mwana ibura abantu mumuhamagara uriya mugabo 200. Nanjye muhereza y'amatafari ibihumbi Urumva. 400 bivamo amatafari angahe? Mumumpamagare nanjye Avamo menshi, itafari nzamuhereza se si 100? Ushaka itafari ryo mu Cyagize Uyu ishyari, bita muri cyagize ishyari cyumvaga. Uyu bita muri Indaya muri Menshi yubatse indaya inzu. zishaje zanakuroga. Uyu bita muri Gramstone, uyu muri yarifashe. Nibwo bwa mbere bari bagiye i Kigali ejo bundi, arabacumbikira, bahuriye nabo kuri live hano. Sibyo? Muri wigeze wari wumva avuga ngo mumpe ngo credit, ngo kuko n'abacumbikiye? Urumva? Ibaze noneho ahantu nabonye Abantu ko yagize bafashije ishyari, iriya famille urumva? ni abantu Muzi uriya mugore benshi Sine, bicecekeye. Uriya mugore Sine yaranavuze ngo azabakura mu cyaro abazane hano, nyine abashyire hano i Kigali, abashakira ahantu ho kuba. Urumva, ngo abashakire ahantu ho kuba, ngo narangiza yigishe uriya mugore w'uriya mugabo kujya amujyana mu Bushinwa, atangire amwigishe nyine business, atangire yige kuntu bakora. Uri kubyumva? Kongeresi ubwo ari kubyumva, ari kujiginwa kubera ko cyaramuhombeye, nta nubwo yabona aho agicuruza, ahora ateze intoki ku mugabo atanazi, yaba atazi adateze no kugaruka ngo anamujyane n'ahantu na hamwe. Ari aho ngaho arakanuye, byaramucanze. Iryo ni ishyari, mureke ishyari tu. Buri muntu agira Imana ye, akagira inyenyeri yimurika. Cyaraguhombeye, hama hamwe kiguhombere, kibanze kikujwigirizanye, ubundi nibwo uzamenya agaciro k'umukene nk'uko.